Yagira nasanga umuriro guri kwaka mu cyumba bikomeye, abana ako bana bari bahiye, bana barangaho iruhande. Iriya nzu yo bana bahiriyemo nta niyo ngoreragamo, hari imiryango ibiri. Ubwo noneho na mama we yari aho hepfo ku gakiyosike ari gucuruza. Ubwo noneho turi mu nzu n'abakiriya, tubona abana b'abanyeshuri bahuriye bari kuvuga ngo inzira ahiye. Twese twasohotse turi kureba, bagiye kwasanga bahiye, bambwiye ambulance iraza ije isanga bapfuye. Hagati aho rero abo bana, umwe yari afite 5, undi afite 4. Abo bana bombi ntabwo bari uwo mubyeyi, umwe yari uwe, undi yari uwa mukuru we. Abana nyine bahiye, nyine bashiririye, ariko ni inkuru ibabaje. Yagira nasanga umuriro guri kwaka mu cyumba bikomeye, mfata urwego ndapanda, nje mfata ibase ngajya njugunya muri rwa muriro. Ndikuzinye mu mfashe umucanga ndikujugunya mu cyumba. Abana ako bana bari bahiye, bana barangaho iruhande. Ni abana bangahe? Ni abana babiri. Abana babiri bari mu kigero cy'imyaka ingahe? Ese byagenze uko ubundi kugira ngo mwewe ubwanyu mwinjiremo mugeremo? Tugiremo, twagezemo, twahagaze mu madirishya, twasenye amadirishya, tujugunyamo umucanga. Nk'inkongi y'umuriro mubona ni iki mukeka cyaba cyayiteye mwewe ubwanyu? Naba ngubeshe. Naba ngubeshe pe. Ese mubona koko byaba byarangiye nk'uko biri kuvugwa bimeze? Byarangiye. Mubona inkongi yaba yatewe n'iki rero? Yego, batewe n'umuriro tu. Mama, niba mutuye hano hafi turagira ngo tuganire. Muri aho? Yego. Amazina? Na Nsabimana Jeremere. Mutuye hano? Ni hariya niho nari ngoreraga. Muri mudugudu? Wa Ruhango. Akagari? Katera imbere. Ndagira ngo mutubwire hano bigenze ute? Nyine twari turi mu nzu, iriya nzu yo bana bahiriyemo nta niyo ngoreragamo, hari imiryango ibiri. Ubwo noneho na mama we yari aho hepfo ku gakiyosike ari gucuruza. Ubwo noneho turi mu nzu n'abakiriya, tubona abana b'abanyeshuri bahuriye bari kuvuga ngo inzira ahiye. Twese twasohotse turi kureba, dusanga ku idirishya ku muryango wo hepfo umuriro uri kwaka, abantu babura aho banyura bagiye kuzimya, baturaguye idirishya barinjira. Mu kujya kureba basanga abana bahiye, babakuyemo, ariko twahise dukupa. Nuko nyine bagiye basanga bahiye, bambwiye ambulance iraza ije isanga bapfuye, itazengera kugenda. Bityo niko twabibonye. Mutekereza ko hari iki cyaba cyateye iyi nkongi y'umuriro? Ntago tubizi, sinzi aho siriko yaturutse. Ariko ngo nyina yaramaze no kubuhagira? Iyi yabuhagenga saa 9, arabakarabya, arabasiga, arabaryamisha, bajya kuryama, nawe nyine ajya gucuruza azi ko nta kibazo. Mu gihe hashize nk'isaha twumva abanyeshuri barahuriye ngo inzira ahiye. Abo bana bari mu kigero cy'imyaka ingahe? Ni abana bakurikirana, ni 5 n'6. Ngo ni inkuru ibabaje rero, byababaje benshi mu baturage mutuye aha. Twese twashobewe. Ni iki cyabashobeye? Twashobewe n'iyo nkuru y'inkongi y'umuriro ije kutwika kandi igaturiza aho abana baryamye. Nta nicyo cyumba cyafashwe gusa, natwe kuko twa turi haraguru ntabwo twigeze tubona ku muriro, aho ngaho niho wahereye aho abana bari. Hari abavuga ko yuko babonye bigurumana bakazana n'umusenyi bagasukamo. Basutsemo umusenyi, barinjira, barakupa, ariko nyine mu gutabara basanga abana baketse. Ni iki mwasaba rero ubuyobozi wenda, dore ko na n'ubundi aba bagize ibyago? Kubera mama wabo mbese nawe yatunaniye, bari gufata fata, bari gushaka kujya kwiyahura. Twasaba ubuyobozi kugira ngo barebe ahantu baba bamujyanye, wenda bajye kumusinziriza, si hari atsimbuke byagize yasubije ubwenge ku gihe, kuko nawe yasaze. Papa, ngo umubyeyi kubyakira byanze. Umubyeyi kubyakira byanze, urebye ni agahinda dufite, yari umuturanyi wacu, ni agahinda. Ngo ari no kugerageza kuba yakwiyahura kubera agahinda k'abana. Ari kwiyahura, ariko turi gufatafata bikanga. Turaturanye muri uyu mudugudu wa hano ku Keya kuri Pfunda. Ni iki kiri gutuma agerageza se wenda kuba nawe yakwiyahura? Ni agahinda k'ababyeyi, mwa babyeyi mwe, rwose uyu muntu arababaye. Kubona abana babiri bagendera rimwe. Abana babiri bagendera rimwe, arakindutse rwose. Mwa babyeyi mwe, mugira icyo mukora nka leta. Hari ibintu byahiriyemo? Hahiriyemo ibintu byinshi, matera, byose byose byahiriyemo. Urukumva nyina yari yafunze, niwe uje gufungura, bamutabaje naza afungure batabare. Nyina yari ari hirya kure, abanyeshuri bari gutaha saa 11, baravuga ngo naza atabare afungure. Ubwo hari hakiri kare, abaturage bari kureba, aje afunguye asanga abana bahiriyemo rwose. Mwana, niba wahageze, wageze bimeze ute? Karame. Niba wahageze wowe ubwawe, wageze bimeze ute? Ubu gutya nahageze nasanze ari agahinda, mfatanyije n'abandi akababaro. Wageze inzu igishya, dore ko tubona n'umwotsi uri gucumba. Guci nahageze inzu igisha na buniri gusha, abana bakongobotse. Abana bangahe? Ni babiri. Ariko se abana babiri bari mu kigero cy'imyaka ingahe? Umwe ni 7, uwundi ni 5. Ndagira ngo tuganire nawe, mama. Ko muri gutinya nibwo nakubwira utanga amakuru. Amazina ni Niyibizi Pierre, umudugudu ni Ruhango, akagari ni Terimbere, umurenge ni wa Nyundo, akarere ni aka Rubavu. Ubundi ngewe hari ahantu mve njyo mu kihe gatoya ku rugomero hepfo munsi ya kamera, ngiye kumva numva ngo ino hafi y'iwanjye ngo habereye agisida y'inkongi y'umuriro. Hagati aho rero abo bana umwe yari afite 5, undi afite 4. Abo bana bombi ntabwo bari uwo mubyeyi, umwe yari uwe, undi yari uwa mukuru we. Bageze nzanga inzu yahiye, ariko abandi bari kwinjira bari kujya kure, nanjye nzanga abana nyine bahiye, nyine bashiririye. Ariko ni inkuru ibabaje iteye agahinda, kubyakira ntabwo biri hano. Ariko byose byatewe n'umuriro w'amashanyarazi ugenda ugaruka, ugenda ugaruka. Umubyeyi nawe kubyakira byanze. Byakomeye cyane, ahubwo simbizi, numva mugani mwadufasha uriya mubyeyi mukareba ahantu mumujyanye, kubera ko ibintu birakomeye, kubera akababaro kenshi yanakiyahura cyangwa akagwa muri koma. Hari abavuga ko ngo ari no kubigerageza ariko. Bari kumufatafata, abavandimwe n'inshuti bari kumufatafata, ariko ndakeka ko bitarakunda. Numva ari nk'ubuyobozi budufashije bari bandi baba bamujyanye. Ngo kubyakira nawe byanze. Byanze. Ni Ni cyane kabisa, ariko nta kundi nyine, barabara ni abaziranenge, Imana ibakire mu bayo. Ndagira ngo tugaruke wenda nk'abantu mutuye hano, ese ubundi byari bisanzwe ko hano haba inkongi y'umuriro cyangwa ni ubwa mbere bibaye? Ubundi kano gasozi ko turiho ni impanuka isanzwe ihaba, ariko iyi nkongi y'umuriro nyiheruka hashize imyaka 6. Hirya hagato hari inzu y'umudamu afite umugabo ukoraga hano ruguru kuri sako y'uruganda, niwe wahishije inzu. Nicyo gihe ibyo bintu biherukira ngewe. Mugereranyije nk'ibyangirikiyemo, hangiritse ibingana iki? Hari harimo matera, kuko ari kwimuka ngewe ndabizi, nabibonye ibintu ari kuzana ni ibintu byinshi cyane, harimo matera na televiziyo, mbese ni ibintu byinshi cyane n'ibyimukanwa, ko yazanye amagare n'akamoto kandi k'akarifani. Abaturage rero bati wenda leta yagakwiye kumufasha. Rwose mudukoreye ubuvugizi muri ng'ubuyobozi cyangwa ngisabira ng'inzego za leta, uyu mudamu zamufata mu mugongo, wenda zikagira bimwe zimuhereza zikamufatafata, n'inzu se yarakodesheje, si aho acururiza, si n'aho abo bana bahiriye, hose yarakodesheje. Mwihangane. Murakoze. Muraho neza mama, mwihangane ariko. Yego. Hano ngo muhuye n'ikibazo, ubundi turi mu wuhe mudugudu? Uyu ni umudugudu wa Ruhango, akagari ka Terimbere, umurenge wa Nyundo. Hano rero ngo muhuye n'ibibazo, inkongi y'umuriro yibasiye inzu, birangira n'abana babiri baguyemo. Niba wari hafi aho, ubundi byagenze ute, byatangiye ute? Njye naje, ubundi ni umujyanama w'ubuzima. Njye naje ngeze iyo nari ndurutse iriya pfu, barampamagara bambwira ikibazo kibaye. Ubwo nanjye nahise nza ndi kwiruka, mpamagara polisi mu rwego rw'igihugu. Ubwo mbamagaye, cyakora nabo ni intwari, Imana izakomeze bakomereze amaboko. Bahise bambuza n'abo mu karere ka Rubavu, turavugana, barambwira ati mu minota mike baraba bakugeze. Ubwo bahise baza. Basanga abana byarangiye, basanze abana byarangiye. Ubwo umumama w'abana nyine kubyakira byamugoye, kandi koko biragoranye. Ubwo bahageze turi gufatafata. Ubwo barangije, basanze abana byarangiye, baravuga ati: "None siko ambulance iza ari ubutabazi, irahita ijyana umuntu bagahita bamuvura." Ubwo bagiye, ubu polisi nizo ziri hano, ntabwo tuzi ibindi birakurikiraho, ariko iyi ni inkuru ibabaje, iteye agahinda. Kuba atari inkuru ibabaje kandi iteye agahinda? None se kugira ngo ubure abana babiri, abo bana umwe bari bagiye gusura kwa nyina wabo, umwana umwe azana n'uwo mwene nyina wo kwa nyina wabo, ubu bose barangije kwitaba Imana, kandi bari abamama, bari abantu bimutse vuba, bari gushaka ubuzima, none dore ibikurikiyeho. Ubwo leta yacu ni umubyeyi, twizeye ko izabafata mu mugongo. Mujyanye nk'ibyangirikiyemo, hangiritse ibingana iki wenda nko mu nzu ye? Ubusanzwe mu cyumba haba harimo ibintu byinshi, haba harimo imyenda, za televiziyo, ibiryamirwa byose, mbese aba ari ibibazo nyine, haba harimo ibintu byinshi. Ntacyo mwabashije kuramura? Ntacyo cyo baramuye muri icyo cyumba, twahageze nta kintu baramuye. Ubundi nawe wahageze wenda bityo, dore ko ari nawo wahamagaye polisi, umuriro wari umeze ute ubundi kugira ngo muzimye uwo muriro byateye? Njye nahageze abaturage bari gufata ibitaka, bari kubizimya, biri kuzima, ntabwo byari bigikarishye cyane, kuko mbabwiye ko bampamagaye ntabwo nari ndi mu rugo, ntabwo nari ndi hafi aha. Murakeka ko hari iki cyaba cyateye iyi nkongi y'umuriro? Gusa ntabwo nzi icyayiteye, ariko nkeka ko yaba ari nk'umuriro w'amashanyarazi. Kubera iki? Kubera ko bishobora kubyara circuit. None ko iyo nzu ntabwo bari bayicanyemo ngo bavuge wenda ngo ni umuriro wafashe gutyo. Ubwo si niko turi gukeka, nta kintu gifatika navuga njyewe ngo mvuge ngo ni iki, ariko nkeka ko ari umuriro w'amashanyarazi.